Alright, ndongeye ndabasuhuje inshuti zanjye dufatanya muri uru rugendo rwo kwiga muzika. Niba ari ubwa mbere uje, kora subscribe. Hanyuma icyo nakwibutsa, niba utarize video zabanje, ukaba udafite notion ihagije ku kugera kuri intervalle tugiye kwiga yitwa interahatanu, intervalle de quinte, ntazi gusoma Igifaransa neza, mu nyanganire. Yego, niba nyine utazi, utari wagera hano, wibwirize pe, usubire inyuma urebe video zabanjirije iyi ngiyi, wibwirize uzige, kuko nutaziga birakugora gufata ibi ngibi. So ntabwo dutinda rero, nababwiye ko intervalle dukora imyitozo, hanyuma nyine tukumva ko tuyishobora byonyine, na nicyo bayishyiriyeho, ni ukugira ngo nyine ubikore, hanyuma nyine urwane nabyo kugeza igihe bigiye gute, kugeza igihe bikundiye. Nta kindi rwose kindi kirimo aha. Ubwo twagiye, ngiye guhita mbakora imyitozo kugira ngo twihute, ducunguze uburyo umwete ntabakeza, kandi mufite akazi kenshi muba muri gukora. Ndabizi abantu benshi bakurikirana iyi channel ni abantu nyine baba ari abantu b'abanyabwenge ukuntu, baba bafite akazi kenshi. So, niyo mpamvu nanjye ntaza kubatindira rero, kubera ko nzi agaciro k'igihe. Kamita bakora 83 twinyarukira: do, sol, ré, la, mi, si, fa, do. 84: do, sol, ré, la, mi, si, do, sol, do. 85: sol, do, ré, la, sol, ré, sol, do, ré, ré, mi, mi, la, ré, do, fa, sol, mi, si, do, fa, sol, ré, do. Kari gakomeyemo ukuntu, muzakitondere kano kitozo, karimo za rugondehene nyinshi. Uzagakore ubanza wumve ko wagakoze neza, kuko ushobora kuzawica ukagira ngo nibyo. Yego, uzawukore, hanyuma nanjye wumve ko turimo kubikora kimwe. Sawa, 86 kanayo nyibongeze, ndabona ari nayo ndende, niyo ndaza gusorezaho, ibindi ndabihamo imyitozo kugira ngo muzabyikorere. Yego, 86: do, ré, sol, do, mi, la, mi, fa, si, do, fa, do, ré, sol, ré, do, fa, do, si, mi, si, la, ré, la, la, sol, sol, do, sol, fa, si, fa, mi, la, fa, ré, ré, do. Ngira ngo mwawumvishe. So isigaye muzayikoramo imyitozo, ariko mubanje gukora iyi ngiyi imaze kubakorera, muhite mukomezaho mukore n'iyi ngiyi yo munsi yose. Hanyuma uwo muzampa mu gikari kuri ya WhatsApp nabahaye, muzampereza, okay, muzandimbira kano karirimbo, it's okay. Muzandimbira kano karirimbo kitwa "Nimwishime munezerwe, u Rwanda rurakingutse". Yego, hanyuma nimukampa, ariko muzakomeza mukore n'iyi ngiyi yo munsi, ntabwo muzaba murangije, muzakora n'iyi ngiyi yo munsi. Hanyuma nuko nyine nikundira uturirimbo gusa, ariko ubundi nyine muzakomeza munakore mugeze aha ngaha, nizo exercice mbahaye. So mwakoze cyane, ciao ciao, ndabakunda. Uyu munsi ntabwo rutinze.